uzarebe imiririmbire muri iki hari indirimbo kenshi usanga bigana mu mbabarire ugasanga umuntu afashe indirimbo nk'iyo mu gitabo kandi n'indirimbo wahimbye yari mu mwuka yewe n'umwuka wera kamya nk'indirimbo wende bango mbese urukundo rw'Imana yacu nta cyegeranye kurungana bavandimwe tugiye dutekereza turimo turatekereza ariko uzareba kenshi aho mu iki gihe umuntu aza agafata iyo ndirimbo kandi kuno mwana wayo bobo niko nanjye nkunda nakwiriye atazi mwana wayo ukinege nari umunyabyaha ukima Yesu bubu ukima Yesu bubu ukima Yesu wapire ku musaraba wapire ku musaraba wapire hasa ndabyumva ngo namufata karupati mugiza kugira ngo ufate indirimbo yawe ukabushyira ibyo buryo byawushyiramo ufashe indirimbo y'abandi buzubuka wera uraje bayitoba wizera imbere yacu ngo tumuri kose ngo tumutege amatwi Pastor Gatura Pastor Arinda bashimira cyane kwa mwanyakiriye kwana namwe muri iki cyumuri cyose reka babwize ukuri nanjye nahawe umugisha cyane kwana nawo abantu n'abakristo bose nabwiye abantu hangaha iyo umubyeyi agaburira abana cyangwa umwana akarya kandi akabona afite apeti umubyeyi nawe arishima kenshi Imana cyane nuko aba bantu barya ijambo ry'Imana kuva nawe urishimye kandi uranezerewe so Pastor Gatura gushimira cyane madamu Imana bamugisha Imana akora ikora ibintu mu buryo bugitangaza natangiye itoranya Nyamirambo 1995 mu kwezi wa gatandatu ngira ngo amateka barayaza abantu ahantu habi ku isoko umwanda ku isoko iri soko ryose ryituma muri icyo kizu buri cyumwe twageraga twabana amazirantoki tugasenga kizu giteye ubwoba cyane Imana igendizana aba bavandimwe n'abibazana Nyamirambo sizi impamvu kitabajanye Kanombe ikabazana Nyamirambo n'ubwo Imana yifuje kuzana abaturanyi beza so nabashimira cyane ko mwaje mu gihe kiza gikwiriye Pastor na madamu Imana bamugisha arishimye cyane aba bantu baje kuza babaye inshuti zacu cyane burya nta kintu kiza kugira inshuti kandi umuturanyi mwiza so batubera inshuti cyane kandi Imana bamugisha nkuko yabivuze turi bamwe turasenyera ku mugozi umwe kandi Imana tuzanya ngaha kugira ngo iki kirere cyose cya Nyamirambo tugihambire mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo babashe gukizwa so twaje rero dukeneye imbaraga nyinshi cyane kandi zira Imana izadufasha hari ibintu byinshi Pastor imaze guhinduka kuba twazanganya Nyamirambo umuntu yarambwiye ati byageze bite kugira ngo abantu bashyire itora ahantu bashe kubaho ntabwo ari ku mbaraga zacu ni ku mbaraga z'Uwiteka Imana yakizaga so rero naje merekejwe kayirangana guhaguruke uramugabo kayirangana guhaguruke umugabo rego mu mashyigashi cyane umugabo kamuri kayiranga n'umudamu we Clementina n'abana bacu bo mu rusengero reka bavugiye gusa muca make n'abantu badukunda kandi bakunda itorero aba bantu baje mu buzima bwacu buriya nta kintu kiza nko kugira inshuti z'abakristo mu rusengero kandi bakamukunda bakunda muri Imana uyu murimo umugabo mubona hariya akora afite inshingano zirenga 5 mu rusengero suko abandi badafite akazi ariko ngo buri cyose yumva akazi kose yagakora afite abana bakiri bato cyane ariko saa 11 baba bambyukije papa turashobora mu rusengero kandi haba ni kure cyane za Kabezi rijya ariko ikigutangaza dutanga ku rusengero najya gushimira ikindi mushimira ubona urusengero ku gitima we gihe cyose akurikirana ibikorwa byose by'umushyizemo n'iyo utamushyizemo bisa bikurikirana so kandi ndagushimira cyane Imana kumugisha kuba nakuruzi twaramushingiye mu rusengero rwacu tumara igihe kinini cyane kuba ndi kumwe nawe rero ndashima Imana cyane Imana kumugisha Kayiranga na madamu hamwe n'abana bawe Imana bamugisha cyane umudamu nawe wayoboye aramateraniro urumva rero ko nawe uri kubona uyu munsi none so turi hano turagaburira Imana yisa ku mitima yacu so nakintu kiza rero gukora Imana yambwira abantu ntuzavuge umuntu yapfuye umuntu akiriho kandi namushimira akiriho ya ntuzaze ngo cyangwa ngo ubwire Pastor namukoraga cyane ko basanga umuntu mwiza ko nta kumba numva nazanda gushyira hejuru sinyazuba mushimire cyangwa ungayiriho sibyo bari bishenza cyane shimira umuntu akiriho uramugaye akiriho kandi umugaye namubwira ariko igikote wambaye ntabwo cyari kimeze neza n'uburyo inzara yasohotse hanze
abakirisitu bagera n'abantu beza bagisanzuraho baraza bati pastor ndabona karuvati yawe yahengamye gato reka tuyigorore. Birashimisha cyane kubona ko banyitaho. Uyu munsi rero nagira ngo tujye mu ijambo ry'Imana twihuse. Icyo muri cyose tubaza iminsi tuvuga ku nsanganyamatsiko ivuga ngo amasengesho yo kubohora ibyacu. Daniel 10:13 kugeza ku 15 niyo nsanganyamatsiko ngira ngo mwatangiranye muri iyi minsi 21 izaragira ngo muri iki cyumweru twatangije ubundi. Muri nsanganyamatsiko rero kuwa mbere abari bahari twize umutwe w'amagambo ngo kugira ngo ubashe kubohoza cyangwa kugira ngo ubashe kugera kuri bya bindi wifuza kugeraho, icya mbere no kubanza ugacikirana n'Imana igahindura ubuzima bwawe. Abavandimwe najya mubwiza ukuri, ntuzagerageza gusenga ngo Imana ihindure ibintu sengera, senga Imana kugira ngo ubashe kuguhindura wowe. Mbere yo kuhinduka ntuzibeshye n'umunsi n'umwe uzahindura ibyo usengera. Ndasengera umugabo ufite umutima mwiza uwo wameze ute? Ndasengera umukobwa usenga wowe urya buri munsi ntugisenga n'umunsi n'umwe. Ndasengera umukobwa wize wowe wiza ngahe? Banza wo wisengere ubwite ndasaba Imana ko ibasha kumpindura mbere yo kuhindura n'abandi cyangwa ibyo sengera. Yesu ashimwe cyane. Cyo ni ikintu cyane twabonye Daniel yarasenze asenga iminsi 21 igisubizo cye cyari cyaje, ariko ikintu cya mbere nuko Imana abaje guceceka no kumuhindura. Umunsi wa kabiri twabonye uburyo kitubasha guhangana n'imyuka yo mu kirere. Urubuga Daniel igisubizo cyaraje ariko kibari gihe kimwe cyane mu kirere. Hari umwuka mubi wo mu kirere wari watangiye igisubizo cya Daniel. Nabwiye ngo dufite imyuka mibi iri mu kirere ya buri bwoko. Ese ahantu dutuye hameze ate? Reka tuyenyemera. Twabonye ibintu byinshi, hari gusambanya nega kabere, hari ubujura, hari ubusinzi, ibiyobyabwenge, divorce, imyuka mibi yose ya buri bwoko twarayibonye. Ngo igihe cyose ukeneye kumenya iyihe myuka iri mu kirere kugira ngo ubashe guhangana nayo. Nawe ngo nta musirikare ujya ku rugamba atabaje kuneka ngo amenye ngo aduyi afite intwaro zingana iki. So twanza kuneka rero ibintu bifasha ikirere cyacu. Nibiye bifasha umuryango wawe. Nibi ukeneye gusengera kugira ngo ubashe kuva hasi ubesengera kandi ubyatura mu izina rya Yesu Kristo. Umunsi wa gatatu kwiza yuko kugira ngo tubashe gusenga tuboze dukeneye presence cyangwa kubaho kw'Imana. Ntabwo twabasha n'umunsi umwe kujya imbere y'Imana tuyisaba kugira ngo izane ibyo dusengera, dukeneye kujyana n'Imana. Niyo mpamvu Musa yabwiye Imana nabivuzeho ngo nutajyana natwe ntaho tuzajya. So igihe cyose ikintu cyose ukora umenye neza ko Imana iri kumwe nawe. Urashaka gusengera kujya i Burayi ubwira Imana ndifuza kujyana nanjye. Urashaka kugira ngo ugire umufiance ugire urugo ubwira Imana ndifuza kuzabana nanjye mu rugo. Niba ubona Imana itari kumwe nawe ubishingukemo. Shaka ubushake bw'Imana akazi usengera. Senga ngo ese akazi ndi gusengera Imana izabana nanjye, cyangwa se akazi ngiye kujyamo hari umutego. Hari umutego w'umwanzi uri imbere gye ntazi. Iyo Imana iri kumwe nawe nta Imana itagucisha, ntahita kubana, ntahita kugeza. Umunsi wa kane twavuze ngo igihe cyose dusenga hari ikintu tuba dukeneye guheka isanduka y'isezerano y'Uwiteka. Isanduka y'isezerano twabonye yuko ntahita kuvana, ntahita kugeza. Twabonye ukuntu abana b'Isirayeli Yosuwa 3 bambutse Yorodani yari yuzuye, ariko impamvu bayambutse nuko bari bahetse isanduka y'isezerano, bari bahetse Imana muri bo. Iyo uri kuba n'Imana rero byabe byose bikomeye nuko byabigeza ahantu wumva bigoranye, Imana izakwambutsa byaze bikoze. Kigeze gusa gerageza guheka kubaho kw'Imana mu buzima bwawe. Twabonye urugero rw'indogobe yahetse Yesu murabyibuka, sinshaka kubisubiramo ariko abaranga twahamisha muri cyane. Ku munsi wa gatanu twaravuze ngo kugira ngo tubashe kubohoza ibyacu mu buryo bw'amasengesho ni ukoresha communication cyangwa ururimi umwana Satani atazi. Nabigisha ku bintu bigendanye n'umukabura w'Imana. Murabyibuka barahanga. Nabe mu gihe cyose dusenga mu bwenge, ariko dukeneye no gusenga mu ndimi. Kuko dusenga mu ndimi ni ururimi Satani atabasha kumva. Tuba tuvugana n'Imana n'abahengero zitandukanye. Ndabwo y'abasirikare bari ku rugamba bari ku cyombo, hari ururimi bakoresha communication bakoresha kugira ngo aduye atumva. Kandi bishereza cyane iyo bacakiranye kenshi ugasanga bacakiranye ku rugamba, hari ubwo usanga mbira ngo ukunje ishati kugira ngo mbasha kumenya. Ninavuga inzu uvuga amabati kugira ngo mbashe kumenya. Ninavuga inkoko uvuga amagi, ko navuga inkoko ukavuga imbata ndakurasa. So hari ururimi rero abantu bakomunika kugira ngo bashe kumenyana ku rugamba. Natwe rero ururimi rwacu rwo mu ijuru Yesu aduhaye nirwo dukoresha kugira ngo umwana Satani atamenya n'ibyo dusengera. Ubwenge bwacu tubasha kuvuga dusenga, ariko mu buryo bw'indimi cyangwa kuvuga mu ndimi z'umukabera ni ikintu
gikomeye kandi cy'ingenzi cyane mu buzima bwacu bwa buri munsi. Sinshaka kubitinaho, Imana ibahe umugisha. Uyu munsi rero ngiye gusoza. Ntabwo nshoboje ko banyirukanye, ahubwo ndashobora kuzagaruka. Yesu akigo cyane. Amasengesho yo kubohora ibyacu adusaba kwiringira Imana, kwishikanizaho kandi ukayihanga amaso, no kumenya ko ari we urwana urugamba. Barabwiye ngo igihe cyose yo nigisha sinjya soma ibyanditswe ku mwanya wagiye, abana nabo ngo mujye mwandika cyanditswe, hanyuma urandika nyuma igitabo cyari cyo. Kasubiramo kugira ngo tubashe kubohora, kugira ngo tubashe gusenga, tugere ku byo twasengeye. Hari intambara, hari urugamba ruba ruhari. Ntabwo biba byoroshye igihe cyose iyo usengera ikintu haba hari urugamba. Daniel yasenze iminsi 21 ategereje, ariko hari urugamba. Hari urugamba atabashaga kubona. Igihe cyose iyo dusenga, Yesu amaze iminsi 40 mu butayu, murabibyuka Matayo 4, avuye mu butayu gusenga yahuye na Satani, yahuye n'urugamba. Nabwiye mu gihe cyose twatanye amasengesho iminsi 40 ku rusengero, duhora atakiza umwazo ubashyize agati mu ntozi. Ariko hari ikintu cy'ingenzi cyane nshaka kujya kubwira kizagufasha. Icyambere, uziringira Imana, uzahanja amaso Imana muri urwo rugamba uhangana narwo. Ntuzarebe umuntu uwo ari we wese ngo niwe ushoza urwo rugamba, nubwo ari we nyirabayazana, ariko hari umwanzi umukoresha. Kuko ntuzarwanya umuntu aho guhangana n'umwanzi. Icya kabiri, wishikamirize ku Mana, uhagarare ku Mana ushikamye. Ntagire kiba kibasha kunyeganyeza ngo kikuvane ku Mana igihe cyose uri ku rugamba. Icya gatatu, uzabashe guhanga amaso Imana. Kenshi hari guhanga amaso abantu, kwagutikana karamfasha muri ikibazo ndimo, ndamutelefona amafaranga, yariye ko ati nanjye nayabuze kandi wenda yafite, ugasanga ucitse intege. Ntimukiringire abana b'abantu. Nabwiye umunsi umwe ngeze kujya Kampala kera, nabwiye nataza ubuhamya hanga kuri wanjye yari umucuruzi ufite amafaranga menshi, afite n'ayari pusi tabasha gusimbuka. Hari hashize imyaka myinshi tutabona, ndaboneka njya kumusura mukuru wanjye ndebe by'urikiri yabasha kungenera, byari kwiringira abana b'abantu. Mageze nsanga yararwaye, ntazi yarwariye, afite umutwe usigaye ngo none nk'iri cupa. Ambo yari ruhutsa siyo, Imana ishimwe ndakubonye, umwana wanjye byibuze umfashe. Tekereza umuntu azi ko ari bumufashe, ambonye azine ko ndumufashe. Kwiringira umwana w'umuntu ni bibi cyane, kandi wiringira umwana w'umuntu avumwe. Tujya twiringira Uwiteka ibintu byakomeye, no kumenya neza ko ari wowe nyine gusa ubasha kurwana urugamba. Tugiye ku ngoma ya kabiri. Ngoma ya kabiri y'igice cya 20 umurongo wa mbere no komeza, ntabwo turi busome, ndajya mucuruza igihe umwete njyana n'amasaha yanjye, uri busome ugeze mu gice cya 20. Hano bavuga inkuru y'umwami witwa Yehoshafati. Yehoshafati yisome ibice bya mbere ngo yubahaga Uwiteka Imana. Kugira ngo Imana ikurwanirire hari ibintu ukeneye gukora. Abami uko bagendaga basimburana, niko hari abami bakoraga ibibi byangwa n'Uwiteka, ariko hakaba n'abami bakoraga ibishimwa n'Imana. Ku ngoma ya Yehoshafati rero ajyaho, yasanze abami bamubanjirije bari barazanye ibigirwamana muri Israeli. Turumvikana? Babishize mu ntara zose, abantu batagiye kubisenga. Yehoshafati agiye ku ngoma, ikintu cya mbere yakoze, ntabwo turi buvuge byinshi, yabanje asenya ibigirwamana byose byari mu gihugu, ngo yongera gukangura imitima y'Abisirayeli kugira ngo ibashe kwigarukira Imana. Sirakoze ikibazo cyiza cyane. Ariko igice cya 20 biravuga ngo Yehoshafati bamuzana inkuru y'incamugongo. Burya inkuru burya ziba mbi cyane, ariko bamuzane n'imbi cyane y'incamugongo. Bamugeza inkuru bavuga ati Yehoshafati watewe. Abanzi baturutse hirya no hino, kuvuga ngo hari abaturutse Kongo urugendo gutanga, hari abavuye Burundi, hari abavuye Uganda, nawe Tanzania. Njya ngo ndize nashidikanya yuko ingabo zivuye Burundi Uganda twese cyangwa twafuka umutima. Yehoshafati ngo agira ubwoba kuko buri wese yagira ubwoba. Buriya uvuze ngo ntabwo ufite, waburi icyo ufite ikibazo. Na Yesu bwo yarafite n'ubwoba, ntabwo kujya ku musaraba byari mubyoheye. Ngo Yehoshafati agira ubwoba, niko ijambo ry'Imana rivuga. Ngo ariko umurongo wa 3, ngo ariko aratinya, hari ikindi kintu yakoze, ngo yihata gushaka Uwiteka. Najya mu cyangwa twimunyumbi.
abibishije ubwo bamaze kumugeraho ikintu cya mbere ntabwo yagiye gushaka imfashanyo ku bantu ngo bamufashe kurwanya urugamba. Ikintu cya mbere yakoze yihase, iyo ni bagateri mutajya batumunyuka, yihase gushaka Uwiteka. Abandi mwe reka mbabwize ukuri, mu ntambara zose duhangana za buri munsi uko zaba zimeze kose, umuti wonyine uzagufasha guca muri urwo rugamba ni ugushaka umwanya wo kwihata no gushaka Uwiteka. Kabisura mu byumve, ntuzihata gushaka imfashanyo z'abandi bantu ngo bagufashe. Wa mudamu urukunda ugiye kubyara ufite impungenge, ihata gushaka Uwiteka. Nabyibuka madamu ajya kwa muganga, kakana ka kabiri, urumva twabyaye nyuma y'imyaka 10, aka kabiri muganga ngo akakana kawe kitambitse mu nda ntikazavuka neza nukuza kubaga. Dutangira kugira ubwoba. Ariko noneho ikibazo twahuye nacyo, uwo mukuru Samuel afite nk'imyaka hafi ngira ngo 3, araza abwira nyina ati nabonye bagushyira mu cyobo. Umwana ufite imyaka 3. Nyina arabaza Samuel bakuvuze iki? Kandi we afite inda yenda kuvuka. Ati nabonye bagushyira mu cyobo. Buriya reka mbabwire ikintu, umuntu yavuze amagambo nk'ayo ngayo nta mpamvu yo kujinjika. N'umwana muto ntigeze abona icyo bucye aricyo, tuzamba amagambo yavanye ntawe yamubwiye. Madamu arambuye ateka twihate gushaka Uwiteka ko hari urupfu ruri imbere. Agiye kwa muganga kubyara, mbere abyara umwana wa mbere bari bamuteye ikinya cyose, ariko kimuzana ingaruka. Asubiyeyo abwira umuganga ati none urajya muhere igice gito, igice kimwe nabyo kwa mama. Yabwiye umwana waje azavuke mu rugo, urumva bwabo bwaje nta muntu utakawa. Noneho agenda abwira muganga umunsi ari bubyare, ubwo najya muri koridoro ndi gusenga naramwerekeje abaga muri ahangaha, abadamu banyine bajya kubyara ntimuzajye mu mandazi ngo mujye muri business, mujye mutagira gusenga ko bafite intambara n'urugamba. Turubikaniza cyane. Ubwo ni muri koridoro ndasenga, sinzi biri gukurikirana. Agenda abwira muganga arabwira atoke ati niba nibyo nta kibazo. Ariko akaba ari umudamu w'umujyanama we n'umuforomokazi, arabwira atoya ati wowe genda ubwire ubutera ikinya cyose, ati kira kinye urumva nawe umugira inama. Agiye muri salle dope yabibwiye muganga abibwira wa mu gutera ikinya. Agiye muri salle dope nono abwira wa muntu utegura ikinya ngo ati yewe ndagira ngo muntere ikinya cyahose. Atako wa mudamu wa ikiwasasi wajya batewe n'amademo, ati ndaguhambira, ati tega umugongo, ati ndagutera ikinya cy'umugabo, ati yewe ndashaka. Arangije ati ndagufata mo guhambira, ndaguheza umukino, aramuhambira neza madamu ni wabisora neza ukabyumva. Ati ndaguhambira nk'inka bagiye kubaga, wajya ngo yari yatewe. Byari bitero bitoroshye cyane. Ariko asubiza inyuma mabwire ngo igihe cyose intambara yo zihari dukeneye gushyira stock y'amasengesho, kuko hari igihe utakibasha gusenga. Habwe stock y'amasengesho yawe agufasha muri cyagihe wahuye ibibazo cyangwa urugamba. Hari igihe utumutwe nababwiye ahangaha hari umudamu twasenganaga afite abana b'impanga, ajya ukaza mu gitondo umukozi aragusezera ataguteguje. Araje umudamu atumutwe areba kureba ushyitwa twana tw'impanga tukiri duto, aravangirwa yinginga umukozi ati wakihanganye byibura atoya ati mabu ati ndagusezerera ndagiye. Umudamu kubera kuvangirwa ntabwo afasha koshe, afasha itara. Urabona rya tara rya y'ikirahure ari kubise ku kuboko, agendewe ajya tekereza umuntu kuvangirwa wacyo kubya ateruye itara. Nabwiye ko hari intambara igeze gutera ya Idi Amin na Tanzania, nari impari yewe n'amaso yanjye. Umudamu yatewe ikibwana gishyira mu mugongo, umwana musega ngo hari ushobora kwatera usafure. Burya ibintu byose basha kuvana. None umugabo aramuhambira, madamu akajya gusenga, no asenga muri Zaburi ya 23. Nk'ubu barakura mu kwa bicucuru. Arangije none aramutwikira ishuka. Reka rero umuganga ubiza kubaga nyine ahagere haramutera n'ikinya. Urumva neza yanumye wa mugabo nawe cawe ntamutera ikinya. None bamushyira ishuka, madamu aragiye ngo bagiye kumutera ikinya. Agiye kumva yumva icyuma live bari bamubwira ni live ariko aramukasa
madamu avugiriza hejuru arabatira ubwo mwanyica Uwiteka azandinda mugagagira ubwoba ahita ahamagaza abantu bafite za bomora ati nimuze bamuka ko yamutera ikinya bamusinziriza ndayabwiza ukuri yari hagati y'urupfu n'ubuzima bavandimwe ndagira mbabwiza ukuri ntimukajenjeke gusenga mu gihe cy'urugamba kandi amasengesho agufasha kurwanya umwanzi mbere yuko akugeraho kubera ko ibitero ni byinshi abantu bararya bagahaga bakajya amazu bagasinzira bakayoboza televiziyo bakayoboza byaciyemo reka mbabwize ukuri hari igihe amafaranga adakora akazi twese turabizi muri covid indege zari ziparikiza abana bafite bavuze umwanya ujya kwivuza twese abagabo twasubiye kugikoma ubuzima bwari bugoye murabizi tugisangira n'abantu hari igihe ubuzima buhagarara keretse umuntu ufite stock y'amasengesho gusa wirengeje bati rero we hari ikintu yakoze yaravuze ati byaze bikunze mfite ubwoba ariko ndizera ko ibyo nakore Uwiteka Imana yanjye izanyibuka kandi ikangurira urugamba wayihata gushaka Uwiteka. Samweli wa mbere igice 30 andika turihuta. Dawudi yaratabaranye n'ingabo ku rugamba abanze baca inyuma igihe Dawudi ari ku rugamba baragenda batwika imidugudu bafata inka bafata abagore bafata n'abana barabanyaga baragenda. Dawudi avuye ku rugamba yatsinze ahura n'inkongi y'umuriro amazu yose imidugudu bayitwitse abana babanyaze n'abagore babo babanyaze buri kintu bagitwaye ngo abantu bose nabo umurongo kane ngo baraboroga ngo kugeza nimugoroba bakiyoroga ngo ku buryo batangiye no gusarara. Umurongo wa gatandatu Samweli wa mbere 33 Dawudi ababazwa nuko abantu bendaga kumutera amabuye dore ikibazo uho kibi bavuye ku rugamba bose kandi bahuye n'ikibazo mutega amatwi mu nyumviro abagore n'abana bose babonyaze na Dawudi n'abagore bagiye bose barangije bahindukira Dawudi burya abayobozi mujye mudusengera dubona ikibazo cyinshi pasteur ama bataragenda umuyaga bateko pasteur akoraga icyangara kujya ngo wazanye umuyaga hako sai matara pasteur ntajya yabona buri ikintu cyose kije kiza ku muyobozi. Dawudi tekereza nawe yaravuye ku rugamba n'abagenzi be yahuye n'ibyago nk'ibyo bagenzi be bahuye barangije bati tumutera mu betumwice umuntu ababazwa n'abana be n'abahungu. Ariko umurongo wa 8 ngo Dawudi yikomeza kuwiteka kandi agisha Uwiteka Imana bacavuga hahandi Dawudi ahuye n'ikibazo gikomeye abandi bararira baritana ba mwana bahirike Dawudi ariko we ibanga yarazi nuko ikomeza kuwiteka Imana kandi agisha Imana. Ntuzakora ikintu cyaricyo cyose uhubutse niwahura n'ikibazo cyaricyo cyose uko cyamara cyaricyo cyose wihata gushaka Uwiteka kandi agisha Imana inama. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amagambo ya Dawudi ndakura cyane. Reka nihute. Nize ngamba dukeneye gukoresha mu gihe duhangana ku rugamba. Iyo urugamba rukomeye. Buriya Yehoshafati amaze kumva ibyabaye hari ibinyenzi yakoze. Umurongo wa 3 kugeza ku murongo wa 12 guturi ku ngoma ya 2 igice 20 ngo yihata gushaka Imana ategeka abayuda bose kwiriza ngo abayuda baramwumvira ngo umwami ayobora isengesho azamura gukomera kw'Imana. Uyu mugabo mwibuke azengurutswe n'ingabo zikomeye kandi zifite imbaraga baje kugira mu gihugu cyose bagihindura umuyonga. Ariko Yehoshafati aravuga ati byanze bikunze abo bantu sinabasha kubashobora nubwo nagurira ingabo zingana iki icyoze n'ikibo gusa mfite umugabo w'ingabo ukomeye ariyo Mana yo mu ijuru ibasha kumugwanira urugamba. Turumvikana cyane igihe cyose ugoswe n'ibibazo ubona ko bikomeye ujya wibuka yuko hari Imana ikomeye cyane iri hejuru y'ibyo bibazo byose biri kutwa. Nta kintu na kimwe cyabasha kunanira Imana. Yesu ashimwe cyane. Ngo azamura gukomera kw'Imana. Mu wa 6 wa 6 ngo yibutsa iby'Imana yakoze. Yibutsa Imana amasezerano yayo yasezeranye kuva kera. Arangije umurongo wa 12 ngo nta mbaraga dufite za rwana n'izo ngabo nyinshi ngo tubuzwe twagira
ngo ariko niwo duhanze amaso. Buriya niba hari ikintu gikora ku mutima w'Imana, ni igihe cyose amaso yawe yose wavanye ku bintu byose wari uhanze amaso ugahanga Uwiteka amaso. Imana irakwireka ukabanza ugapfuna imitwe, ugashakisha akazi uzi neza ko hari akaguha kakabura, ugashakisha amafaranga ahantu wari kuyabona ukayabura. Imana ikakwihorera ugapfuna imitwe kugeza igihe noneho uzavuga uti birananiye, ubu ngubu ugiye guhanga Uwiteka yanjye amaso. Nabwiye abantu bari ahangaha twamaze imyaka 10 y'ibigeragezo nta mwana dufite. Ntabwo byari byoroshye ariko byari bigoye pe. Mwese murabizi iyo umusore yashatse amaze ko nyuma y'amezi 9 umudamu ari kubyara, cyane abadamu bagira ikibazo gikomeye cyane. Twagiye kubavuzi benshi abaganga bafite ubushobozi. Uwanyuma twagiyeyo yari umuganga wari ukomeye cyane, yari umuganga w'umudage wakoraga ku bagore bagahita babyara. Umuganga tumugezeho abwira umudamu arabwo turabizi ati ikibazo cyawe kirakomeye, ati ngora abahizi. Abadamu bose ravuye nzi nta ufite ikibazo nk'icyawe. Wowe rero mu buzima bwawe uzabyara ukene kwiyakira. Buriya hantu kugira ngo wiyakire upfe neza Uwiteka kwakire. Ariko reka mbabwize ukuri, hejuru y'ayo magambo y'abantu hari amagambo y'ihumure y'Imana. Arangati namara kugira umudamu atugera ushaka ibipupe ubishyire ahantu mu cyumba no muri salo. Igihe cyose winjira mu nzu ukabibona, byibura ujye wiyumva yuko byibura ko hari umwana wakenaga ari ibipupe aho ngaho, byibura bikubake. Hari umuzungu tugeze kubaza umupasiteri dutanga ubuhamya, abazungu nabo bajya kwizera. None aratubwira ngo kuki mutabiguze tutiriya kanyagwa. Madamu amusubiza ijambo arambwira ati birakunaniye kujya Imana ikwereke ko ifite imbaraga. Ubwo hari icyana rimwe birakunaniye kujya Imana ikwereke ko ifite imbaraga. Ariko nyuma y'imyaka 10 Uwiteka Imana duha abantu. Hari ikintu cyo hanga rero. Hari igihe uzengutse amaso ku baganga n'abantu bafite ubushobozi bikagera ahantu bikakunanira. Vana amaso ku bantu no ku bintu, hanga amaso Uwiteka Imana. Kuko niyo yonyine gusa ifite igisubizo cyanyuma mu buzima bwawe. Hari ibintu wenda bituma udasinzira, intambara nyinshi z'abana, z'umuryango, z'akazi, n'ibindi byose bituma udasinzira. Rero nguzi kuri hanga amaso Uwiteka Imana. Niyo yonyine gusa ifite igisubizo cyanyuma mu buzima bwawe. Yibutse Imana iby'Imana akoze. Murongo 13 ngo bahagarara imbere y'Uwiteka bari kumwe n'abana babo bato n'abagore n'abana bakuru, nta numwe wasigaye, bose bagurikiye icyarimwe. Buriya nibajya batangaza amasengesho ntukajye usigara. Buriya iyo wasigaye buriya uhari ikintu kindi cyane kiba cyabuze. Amasengesho afasha kugwanya urugamba. Nta numwe wigeze asigara inyuma. Uzarebe nyabwira ubwiko keshi ibwira ubwiko ngo baza basenge urubiko uriya gusenga birabagura cyane. Ariko wabwiye ngo bari muri telefoni bakamara iminsi 3 bayiriho. Wabwiye uti mujye muri picnic ugasanga bagiye. Amasengesho ni ikintu cy'ingenzi cyane mwabakiriye. Nta mpamvu yo kuzuyaza ngo kandi bose bagurikiye icyarimwe. Madamu wajya akora gusenga cyane. Hari igihe njya kubyuka saa 8 kumva ari barasenga nasinziriye. Nanjye mfite ibitotsi ariko nabwo simbasha kugutererana. Ikiragira kijugunya twese tugatangira gusenga. Tekereza umugabo ubona madamu ari gusenga kandi wese ufite ibibazo. Murase ibibazo by'iki by'ubukode. Wowe urasinziriye, gusinzizwa n'iki? Madamu ari gusenga. Haguruka, ambara, tangira gusenga. Ntugatererane mugenzi wawe ku rugamba. Twese tuba turi ku rugamba kimwe, turwaye intambara imwe. Kandi maze aduterera kimwe twese. Ntuzabye ngo n'abana bawe ugasanga umudamu yapfusa amaso asengera abana, wa mugabo we abo bana uri umudamu yakajya ku giti. Haguruka nawe utangira gusenga. Yesu ashimwe cyane. Ntiwigire boss kuko mwazi neza nawe ntazakureka. Nta mpamvu yo gukina. Nyamara abantu ngo madamu agiye kubyara mu ngowe ntago ari bibi, ugasanga umugabo nawe aramerekeza ngo reka ndebe ukuntu umuganga mubyaza. Wowe nawe agasiga gusengera muganga akaziga kumubyaza akazi kawe no kumusengera. Haleluya. Ntago ari bibi kujyayo, jewe sinshaka kuba najyayo ko ndatinya, sinshaka kuba madamu mubyaza bamubaga urumva atakira. Oya,
oyangira ngo wowe ufite ukomeye waragiyeyo ubwo ufite iyo mpano iyo mpano singifite ariko gusenga ni ikintu kiza cyane 15 kugeza ku 16 ni imirongo turimo bumva ijambo ry'ihumure iri jambo rekura cyane witinya mekurwa umutima n'izo ngabo nyinshi kuko urugamba atari urwanyu ahubwo urugamba rw'Uwiteka Imana mugute amen amagambo ahumuriza imitima buriya hari abahanuzi bateye muri iki gihe mu mabarire ndavuga bataje umunsi wa none cyangwa bari ahantu mu byumba akazi kabo n'iterabwoba ubuhanuzi bw'iterabwoba Imana irakwishe Imana iza kugeza uze gusenya amaze guterwa bakaguhahamura cyane ati imbere yawe hari ikintu uri kubona hari urupfu uri kubona imbere yawe kandi ruje ari umuhondo n'urwirabura byose bikoze cyane noneho ntumenye gutandukanya urupfu rw'umuhondo n'urwirabura kubera ko bavangiwe byose ukabyakira icyarimwe ati none igiye kugira abasengesho y'iminsi 3 yarangiza batari ko wibuke neza ko maze amezi 3 ntarishyura inzu ntumenye neza yuko uri umutekamutwe ukayagura gusengera wowe wakigireyo kwita ko nibiraguye mwakigiye abanebwe badasenga keshi abatekamutwe barya amafaranga y'ubu yenda kugira kanyarira hano ntiharimo Kigali ni hafi yawe bavandimwe reka babwize ukuri dukere amagambo y'ihumure amina Yesu ashimwe cyane naje umunsi kwa umuriza ngo nimutinye nimugire ubwoba nimukuke umutima kuko urugamba atari urwacu abugana umutima iyo tunyaramo byose Yesu ashimwe cyane umurongo wa 16 urokura cyane urabona ejo muzamanuke mu bateri buriya uzabaza abasirikare kenshi bakunze gutsinda urugamba ntabwo baguma mahana haki kugira ngo baterwe uzuba kenshi abasirikare bakunze gutsinda urugamba nabatera amen muza igihe cyose usengera ikintu kenshi urasengera akazi tangira gukora icyo bishatse kuvuga tangira gushakisha nabo kazaza kwikubita aho ngaho harasanye mu fiancé tangira gusenga hari umusore ugeze kuza arambwira ati pasa ati jewe rwose ati barambenga ati usengere ati nise bigende bite ati njye hano bari nakadobo nisigiye ubigenza ute iyo umukobwa mukuza kari kumusura aturabizi nyine njya kumusura nkaburi cyo kuvuga none urabizi nyine amageze nyine nka mu intoki nkajya mu mwuka ntabwo umwuka ujyamo iyo kurambagiza niyo umukobwa ukunda niya gutera akadobo haraza gutera isahani cyangwa gutera zahabu kandi uzashima niya gutera akadobo ko hari uza gutera zahabu si wawe kandi uzajya umusebye mu ngo urabizi yarasebeje nyine nuko yakubonye hari abasore bagenda bagatinda mu ngo ngo ngiye kurambagiza mpaka bakajya kuryama akira aho ngaho muri salo kandi bakamirukanisha amasengesho bati tugiye guseka tugiye kuryama akamenya neza ko ugiye gutaha Yesu ashimwe cyane igihe cyose iyo usengera ikintu utangira urasengera akazi tangira gukora urakora iki tangira gucuruza rero iyo abantu ndavuga ni hari abantu basuzugura imirimo batazi neza ko Imana ari wabahera umugisha umuntu avuga ati bacuruze mu iduka ryanjye muri boutique ukavuga yarangije kaminuza afite diploma ntabwo aracuruza muri boutique ntuzi neza ko wakubita ari n'ikizungu gifite umushinga ukomeye cyane cyaza ukavuga icyongereza ati niwe nishaka guhagaze kugusanga hahandi turumvika neza cyane reka mbabwize ukuri ikintu cyose igisengera utera utambi Yesu ashimwe cyane ntabwo wicara ngo bize Imana yabwiye Abisirayeli ngo bajye mu gihugu cy'isezerano ntabwo haye Rwanda yangu batwari baterure ibageze mu gihugu cy'isezerano yangu ngo muzaca mu butayu kugira ngo munyize muzaca mu nyanja itukura muzahora n'abazi muzabarwanya ariko muzamure kwizera kwanyu muzabagezaho byanze bikoze atari utambi Imana ibwiye Yoswa aho uzakanagera hose ndahaguhaye nawe wabwiye yutera utambi igihe cyose ushaka urashaka kubaka inzu kajya kubika amafaranga woroboro abasore barasetsa urashaka gushaka umugore nta mpano ufite tangira kubika wowe yarya buri munsi ni capati imitiyo ibishyimo by'ijana ibiryogo buri kintu cyose urakirayo ujye ubika ujye uzigama ubizigamira hari abadafite imitora ahangaha warwara ukarushya abantu ahangaha bitatu bikakunanira kubera iki buri gihe cyose ni capati n'amandazi ikintu cyose ushikirayo ntubasha kwizigamira njye ntabwo njya gushaka papa yarambwira ati uzishakira inkwano nta nka mfite imwe yitwa bireshya n'ingomba gusa kandi data bukwe yari afite n'igihumbi aravuga ati nzagukosha abwira madamu wanjye azakosha umugabo mpaka umutwe umuciki madamu arabimbwira ndabwira nifite amafaranga y'imwe gusa kandi nayo ngufata ni ndende bitangiye gusenga Imana rero
kandi barabitsa amafaranga buri munsi arajya ambika 1000 buri kwezi pasta kugira ngo mbashe kubona inkwano imyaka 3 costume nasezeranye nayo nayifite draft nayo soni mu myaka 3 ntegereje kujashaka wora hanga ukaniye amaso gusa urashaka ingata bishaka ibintu kandi bitera kamwe abasore tangira kwibika no kwizigamira wora buri mweto y'ibihumbi 100 udafite nakazi waguze ya 200 fiance yakubona wambaye 200 nguti nahanga hani womeze urajyana fiance muri Marriott igikombe kigura 2500 waramujyaje hari uriya chapati n'amandazi kandi baragravye mukayisangira kombe mure cyangwa unyanye byo ntuzora gravye n'amandazi ibishimbo munakatera amandazi akarya karyamo turagize amatendo kusanye baturajya kubona habona abasore bose bagiye mu biryo ese mujye kuvuga ubutumwa bati pasta batiye kuvanga gravye muzo muragoye muri isi niba kwa 50 arje yo gravye akarya karyamo uzamupundira icyo gicyo ubeshibwa n'abandi mufite akazi kagwemba miliyoni kandi dafitana 50 uvuga abandi uve hasi nabaye uhamye nabwo ari jewe ishuri ryananiranye wa gatandatu nta mafaranga papa agiye guhinga nagiye guhira amafaranga natagiye gucuza imineke hanye gucuza akabaragara abanyeshuri bakazinyiba 6 na 5 pasi nabo bakazinyiba bakazimara idere igasura mu rugo ndagiye nabwo ngiye guhinga itokiroro rw'imineke gusa kwa kabaragara ubuzima bugoye busharira nta mbere nta nyuma ndangije mbona abana bibimyira baranga mu gituranye ntabwo ndabigishije nize byose shaka igiti cy'umunyinya cyaraho ngaho ndakibaza ngo rero maze gukizwa pasa yimaze gukizwa Imana ihindura amateka y'ubuzima bwawe ntabwo mfite ikabutura yacitse nawe namukuru wajya bagikambara nawe wayuraga tumuka ivumbi hati igiti cyaraho ngaho hafi rwo rusengero twasenyeragamo rw'ibyatsi pasta urusengero n'ihene zitabasha kubamo ntangiye igiti ndakibaza neza nanyije shaka amakanda ya honda ndarangije ndagisiga mbwira mu wanjye yigaga muri uzane ningwa ntangiye gushaka abana barangwa mu giturage bibimira badafite aho bajya naho bava batatangiye ishuri ntajya kubigisha ABCD ntajya kubigisha indirimbo ntajya kubigisha na Paul wa Bekisaso Rodari ariko muri izi nashe dimemo pa akora kiza cyera cyane ashyira ku murongo ababyeyi bandabura ngo yanyishira isumuni iki gihe yari amafaranga angahera mwikutangira ntacyo yari amazi iki gihe cyeretse uzitangije ababyeyi baranyaga kuko nabona kintu bafite ariko ababwiza kuri Yesu n'igitangaza yarahansanze aho ngaho musiki nuzugaraza arahansanga w'umissionari aranyitegereza avuga ati akasore karakijijwe ati kandi gasegera ngaho wagashakira scholarship kajya kwiga muri Kenya ngiye kwisangasanga muri 72 pasta abo bajyaga muri Kenya bari imbarwa n'abantu na president bajyaga bari bake cyane hanaje muri Kenya kujya kwiga ishuri ya Bibiliya bwa mbere ndakaraje niba bamaye Bibiliya bwa mbere mu buzima kujya kwiga ishuri ya Bibiliya nibwo nabonye na Bibiliya bwa mbere mu buzima ni ishuri ya Bibiliya tekereza uri mu buvuzi uko bwamaze byavuye hehe nuko rateye rutambi yo najya munsi ya kira giti ntabwo wa muzungu ari muhansa so muve hasi rero muve hasi Yesu ashimwe cyane amen mutangire gutera umwanzi umutere mu buryo bw'ubukene ntubye ngo ndakwirukanye wa bukene irukana ubukene uri gukora hura ry'amandazi ukarya imigati y'abandi bantu ukapika saa 4 za mu gitondo nta kintu ugeze ukora mu rugo ubasha kuzana amasahani ubasha gusuza igitanda bigomwe WhatsApp kaziraramo ntabwo ni kubwira hanga ndabwira urubyiruko utaje gusenga umunsi wa none mu gitondo ugatangira ukarya uzavuka z'abandi warangiza ukiyereka ukajya mu muhanda ukiyereka oya tangira gukora abo damu bakunda bakungu bazi gukora sinko kujya ngo warize cyane akubyibura utangire gukora ugira ibitekerezo bikora udasuzugura akazi naba ngo hano hari gravier turi kuvanga turi kubaka hano nibinga ni bitatu bahabaye vayo fiance wa gusangira kuvanga ubwiti nahanga handi kubona umutsima fiance urangure cyangwa muri kihunda haleluya amen utera umwanzi Yesu ashimwe cyane ngo muri ntambara ni muzagomba kurwana 17 muzahagarare mwirebere gakiza Uwiteka zabozanye mwitinya mwe kwiheba Uwiteka ari kumwe nawe ubwiza bw'Imana presence y'Imana ari kumwe nawe mu rugamba rwose uhagarara 18 umwami yikubita hasi araramye ngo bose baramiza kimwe Uwiteka Imana 19 bagurutswa no guhimbaza Uwiteka n'ijwi rirenga wow Imana ntihabwa icyubahiro makumyabiri kare sijya gusoma abaririmbyi bose bashira kuri front line mu gisirikare sinyi abajya mu gisirikare bange hanga babwiye abajya mu gisirikare kambaye gahunda y'gisirikare kuri mbeze hari abantu bita infantry abasirikare b'amaguru bagenda n'amaguru
kenshi nabo washyira imbere ko iyo washyize imbere bashira ashyira za burebe kugira ngo zo gusenyagura kwanza umwanzi siko kandi babigenza then bamarangiza abamaguru bakagera inyuma bakagera barangiza umwanzi siko babigeza kenshi ariko habaje kugera za burende kuko zo ni hatari ariko tekereza hanga kuri front line imbere y'urugamba bashize abaririmbyi hari n'utwa baririmbyi twari n'utwa bategereje Yesu cyangwa abazaza bakabiri hari amazina menshi y'abaririmbyi muri kiye pastor urumirwa n'amazina bashyiragaho icyo kiri cyinshi cyane sinzi ukuntu mwitwa ariko hari abaririmbyi bigeze kujya ahantu kubwiriza urumirwa mbere ko bati tujya kwakira pastor na chorus abaririmbyi barahaguruka baririmba indirimbo ngo Abraham na Sara baraseka baratembagara hey baratembagara no ndeba muri Bibiliya ndavuga ni handitse ko Abraham na Sara batembagara abana bavuze ndimo Paulo n'umugore wa Sira n'umugore we bigenda biti ugasanga abantu kandi kubera ko abantu baho batazi na Bibiliya bose bakamuhaza buriya reka babwire hari indirimbo zimwe umuntu aririmba cyangwa abantu baririmba ukareba hasi bakajya muri mu mwuka ariko ari se wagize intama n'ihene bari uzagiye kurisha noneho ihene bwina batakosha buri munsi genda wunamye buri munsi nk'igicucu kuki ugenda wunamye intama ibwira ihene iti iyo mbonye akarizo kari hanze wambaye gusanga ngo n'isoni buriya hari nimbo zimwe mumbone sanga ndi kuvuga pasa baririmba nkareba hasi muri cyo kuvuga ugasanga n'indirimbo nta byanditswe irimo nta mutwe nta kimwe zigira ugasanga n'indirimbo gusa zishyira urugamba ugasanga n'abaririmbyi nabo kareba ukuntu bameze ukumirwa neza ukavuga ko se aba bantu buri abagira ati dukeneye indirimbo zihimbaza Imana zikamanura ikibari cy'Imana zikirukana amadayimoni imyuka mibi ikagenda tuba twajana nkazo ufite ibikomere byinshi Imana ikagitwomora tukavanga twemye Yesu ashimwe cyane aba baririmbyi bagiye ku rugamba rugiye ngo barumukire bari babaririmbyi bari kuzuza imbaraga z'umwuka wa Pastor guhagarara mu rugamba uraba amafarashi uraba ingabo za buri koko zibagose harageje bafata ngo ati ndabashyira ku rugamba ati kandi kazi kari muri ririmbyi ntabwo byoroshye bishaka imbaraga z'Imana Yesu ashimwe cyane bishaka kuzira imbaraga z'umwuka wera hako muri iki gihe umubira gato gusumuhana akavuga ati jewe niba ari bivuyemo hari umugabo yigeze kudusetsa ngo higeze kuba inama abadiyakore bashaka gutumira abashyitsi none ingwi inama iricara barabarundi ngo tujye kwakira abashyitsi kandi buri muntu azatanga 100 hari imbere ya jenoside hari 100 umudiyakore umwe wari hari umurundi ngo njyana ngo jewe njyana ngo budiyakore ndabuhebye bese bari magambo niba ari 100 muri gucangisha kwakira abashyitsi ati budiyakore ndagusezerera nguyemo tekeza umuntu ngo 100 ryonyine gusa bigatuma urava mu budiyakore umuntu yabara muri bimbi wambwira uti nyamuneka uraririmba nabi dance yawe abandi baragiye buryo ukagira umunsi ugasanga umuntu ararakara arivumbura uwo ngo abayuza amadayimoni niba utazi kuririmba akazugare cyo korope kuko nabwo n'umujuza habwa ingororano aba n'abaririmbyi bari buzi imbaraga z'umwuka wera Imana yari kumwe nabo babona icyo bari cy'Uwiteka hagati y'urugamba Yesu ashimwe cyane batangira kuririmba batangira guhimbaza Imana ijambo ry'Imana ngo bagitangira kuririmba umva biro kwavuze ngo babazi bose zangabo zose zabateye zitangira gusubiranamo amen reka bagwira ikintu cyose dukora duhanze amaso Imana zantambara zose zaduteraga tuzi cyangwa tutazi zitangira gusubiranamo ubwazo ntabwo wayibisheze cyane babandi bose bari bafite imigambi mu buzima bwacu bibi cyane tuzi cyangwa tutazi Imana itangira kwiburizamo bavandimwe nabo guhamya kizi sizi ko nabivuga ariko mbahaye umwanya mukantega amatwi haba ubuhamya bw'imyaka maze ngorera Imana nagiye mbona intambara nyinshi zabaga imbere yanjye Imana ikagera izitatanye ibanga nirimo gusarane no gupfukama no gusenga no kuzamura icyo cy'Uwiteka Imana ukabona ntuzabiciye ugatangaza no kubona Imana iguha amahoro iguha n'agahenge Yesu ashimwe cyane ngo bahimbaza ubwiza bw'Imana no gukenuka kwayo bazamura ikibara cy'Imana reka mbabwire amabarimo bazamura ikibara cy'Imana no gukenuka kw'Imana kwayo ariko uzarebe imiririmbire muri iki hari indirimbo kenshi usanga bigana mu mbabarire ugasanga umuntu afashe indirimbo nk'iyo mu gitabo kandi n'indirimbo wahimbye yari mu mwuka yewe n'umwuka wera reka
nk'indirimbo wenda ivuga ngo mbese urukundo rw'Imana yacu nta cyegeranye kurungana. Indirimbo ndayikora cyane mayizi. Mbese urukundo rw'Imana yacu Yesu agira ate ugasubiza amaso inyuma imyaka 2000 ishize ko Yesu ko yaraje niyo mpamvu ndi umusaraba. Igitare cyane cyavuga kandi kuri umwana wayo nanjye ni kugira ite ntagize ne ugusubiza amaso inyuma nkareba ahantu yambanye pasta umugabo kasubura se bakara ari papa aheruka mu kiliziya asezerana na mama ariko ukuntu Yesu yambanye aho hana kahanjomora igihe kimwe 1970 ndabyibuka nta cyerekezo mfite nta future mfite Imana imbana muri uwo muryango irangije irampamagara ingira umushumba iyo ngeze ku iyo ndirimbo ntakwiriye ndiramarira kareba inde cisha kwenyiriri bakeshi jyewe nyibimanekeza ahantu hose Imana agincisha n'ubuhanya bwose nagiye ntaga muri kibo cyose kumva ndarize kumva Imana ikoze ku mutima wanjye ndago yewe ndinde dore ko abantu mihanga ndabona ubuntu bw'Imana wenda hanga hakaba hari akabari cyangwa se hari ndaya ariko Imana irabazama kuye mukuru mu Imana muranumira ngo mbwiriza ubusekima narabwanga ndabona iyo umuntu amaze kumbwiriza ni nk'igihano cyo gufata igikeko kigwira mu mazi buriyo mugirereza cyane bavandimwe tukidutekereza turimo turatekereza ariko uzareba kesha aho mu kigihe umuntu aza agafata iyo ndirimbo kandi kuno mwana wayo bobo niko nanjye nkunda nakwiriye atanze mwana wayo ukinege ari umunyabyaha ukima Yesu bubu ukima Yesu bubu ukima Yesu wapire ku musaraba wapire ku musaraba wapire hasa ndabyumva ngo namufata karubati mugiza kugira ngo ufate indirimbo yawe ukabushyira ibyo buryo byawushyiramo ufashe indirimbo y'abandi buzubuka wera uraje bayitoba wizera imbere yacu ngo muri kose ngo tumutege amatwi indirimbo ureba kuri televiziyo ukabona indirimbo za gospel bashyiraho yewe ntabwo jya nibaza abo bantu uko bakora muri studio ibi biririmbo bazanye babishyizeho bivuze iki kwasa umuntu asuta marasta ageze mu muryango umugongo ngo muririmbi yapfa umukono n'amaso ngo muririmbi jewe kera pasta abantu bajyaga batanga umuhanda bakaririmba bituze mu matara n'ubu twarabihagaretse ubu tugenda ku isaha umuntu agatanga papuro akagaha yako ntihura wewe akabata ifite indirimbo akazana ari abantu babiri pasta yewe ngiye ukabana n'ishimwe cyane unanye ifite indirimbo ikoresha ariko imumve ijwi ryanyu mu magambo turashaka kumva ijwi niba utazi kuririmba wicaye ukoro kutwikira koza abantu kuko Imana byo ni impano niyo mpamvu ngo bari ngo umuntu akujya muri ajya afatanya ikora n'ibindi wenyine ntakarime mu ngo y'abandi mwumva ijwi yari muzeti iyo ari igice ari n'indira mu cyumbi we Imana izabyumva ariko ntizanga hari pastor twabanaga kera 15 pastor hakuna kwicara nkaho ngaho twese turabashe batene n'ibintu nakajya mu muka pastor ki yari rimbaga irakabyara neza batera indirimbo ukabana n'indirimbo ziziri mu muka bo bashyiraho ki we akayizamura hejuru cyane nkumva kantu karijera mu matwi muba amaze ni pastor yabindi mu muka cyakandi guhura buriya hari ibintu bimwe by'Imana tuzakeneye gusondeka abavandimwe ukabijyamo neza kuko Imana ntabwo ari business ni ministry umuhamagaro kandi mugasenga mukuzura imbaraga z'umwuka wera aba bagabo uyu mugabo yashyize abarenga imbere kuri front line reka amazi mwebwe murasika gusa muzika muzibenge nta muntu umwango utagutuza mugo wasaraye murica ngaha mwanya muriza yewe nawe umuhamagaro pasara ngo byoroshye akora Sai bane n'ubundi abantu ngahanabwa igitangira cyo Dar es Salaam mu gifite abakisi 20 twese tutumuka ibumbi nta kintu kigenda pasa turi mu kizu
cya primaire cyayura nawe mfite umudiyakoni w'umupagani nawe akajya afata amatora akayashyira mu ikoti ufite ikote rifite amafaranga umusaza yari yanasitafinze muri polisi noneho yigeze kujya muri Israel mu mahugurwa arasitafinga noneho ajya ukizwa ajya muri itorero noneho aho abanyibintu aho ngaho musanga yarahageze ariko ari umudiyakoni ariko ufite amanyanga kuburyo nasaze yarameneshe n'umupasiteri yaragiye n'umudamu we ndahageze ndahamusanga n'abakizwa makumyabiri badatera imbere noneho agashaka kubona kwigisha kandi nkabona atabishoboye mu gitondo cya kane nkasanga yahageze yafashe ingwa yatagiye kwigisha ubundi nkamutanga urumva yarambyaye nkajya mubaha ubundi utekereza umuntu utaratinya kuvuga atanze ruswa murabizi bantu b'Imana reka mvuge byiswe n'ibigana unajua watu wa Mungu nimejaribu kutoa kitu kidogo kwa polisi umuntu agatanguzwa yari yakegwa mu rusengero pasi hano ni cyane ubundi akatubwira ati nimundi yabanga ndashaje najye muri Israel ndangije njyama mu mva ya Yesu hanyuma nkanajya no mu kirenge cye ukareba higeze ahiduka n'umunsi n'umwe Nisazera tugoye cyane nuwa umuntu afataga amafaranga aracyamvuka yaragiza muri kurusuza akaragukobwa ku gipfunda amabere akagakora ku mabere agakobwa n'igisaza gikuru cyarangiza afata amafaranga yose akayabaha pastor habe nayo amazi muri yabonaga hari imbere yaho twasengeraga ngaho hanze ngaho abanyeshuri bamweragaho abakisi bagasohoka bose nta gikombe cya vino ngo twadufite bose bakunama bagashyira umunwa bakanywa nanjye ngafata karuvati ngashyira ku mugongo nanjye nta gikombe none ubwo muranza n'amazi y'umutware sirashimwe guteka Imana Yesu ashimwe cyane ibyo mushima Imana hano banyerwa mwese hanga wababwira mwavuye kure habe shanga batubutsa ahantu muteka musaba kuri gukomera munabengera rwose wagira ngo abari bamara nk'ibigori cyangwa nk'amashu kera twese twatumukaga ivumbi witeka Imana yatugira ubuntu turabo turimo bikeye kwishira kwitanga Imana yakuzamura Imana ihabwe icyubahiro Yesu ashimwe cyane atangira gushima Imana umurongo wa 22 ndihuse barahindukirana bararimburana 26 bashima Uwiteka ku nsinzi Imana yabahaye basubinye bashima Imana kuri yo nsinzi Imana yabahaye si cyo nyine gusyarangiye basubiye mu miryango yabo batangira gushima Imana Imana imaze gukora igitangaza tega mutwe no kurangiza basubiye inyuma batangira gushima Imana mutege amatwi mu ndoto ari wowe wabigenza ute urugamba rurakomeye kandi rubasha kurwana ku mbaraga zawe ugiye kubona Imana ikora igitangaza urugamba rurunesheje utarwanya wabigenza ute ni bande bashima Imana muzamuri bwazanye hejuru mwashima Imana kuko Imana ikora igitangaza umaze igihe wasengera ibintu bikomeye biragoye ariko ikintu bakoze ntabwo bakoze fete ngo bakore imisi mukuru barye babage baje gushimira Uwiteka Imana iki nicyo ngiye kurangirizaho cyo gushimira Imana buriya tugira ikibazo gikomeye cyane cy'abantu batazi gushima dufite umusore twasengeraga kera Imana ishimwe nagirahe buriya hari abapasiteri batari cyo kintu mu rusengero yajyaga bahana urajya kuri Yorodani kandi hahandi hari Yorodani hari tuki muri shitingi akaza akavuga ati mfite ishimwe tugategereza ati muzamura icyo cy'Uwiteka tukakizamura ati mu gicugusi tukagicuguse ati mwongera mukize hejuru tukakizamura ati mu gicugusi tukagicuguse nkuko muracuguse ngo kuri ibishyimbo ati mu kimanure ati Imana yambwiye ngo ngiye gusimbuka inshuro 7 umusore yarazi igimu yasimbuka inshuro 7 pasta kugera ko umutwe mu gisenge yaragize turashima Imana akagira akicara wayo yashimwe yatanze ukaribura mwizo cyane undi akaza akabatijya banaye ngo ndambarare hasi wari ubuzima bwo mu buryo bw'umwuka ukamutegereza n'amaterero ntajyaze ukabona umwaka ujya kuragira umugubu twese tuzashimira Imana nk'umugubu kubera ko ntabwo yihariye twe tuzakora amaterero n'umugoroba yo gushimira ndizi ko abantu benshi bazashima Imana abantu benshi ntibazi gushima Imana wibitsa Imana yakuvanye n'ibyo yagukoreye ntabwo wakwihanganira kudashima Imana niyo mpamvu tuje mu rusengero hangaha twibuka ibyo Imana yakoze ntabwo ari ngombwa kujya worship team tubwe ngo tuzamure ibiganza byacu hejuru nababwira n'abantu n'ukuntu nakoze akista ukoko gucika ibice bitatu
bashaka kuguca Imana irakurinda kurakira nkurebe ibi ngibi ntago amapfiyeri ubungubu nakaboko kacitsemo Imana iragakiza iyo kazamuye hejuru nya kakamera nk'ihembe nk'yacitse ihembe imba nyishimye nabone Imana hagukiwe ko nubura akaboko karagiye kazamuye gushimye ababiye mwanga burabizi iyo mugiye kwa muganga kubyara hari abantu bagenda kubyara umubyeyi akaba yimboko ku mwana yaguyeyo cyangwa se umubyeyi akagwayo umwana akaza ntibibaho kenshi cyangwa se bose bakagwayo cyangwa se ukabyara umwana ufite umutwe n'amatwi bitangana mujye mubona kenshi kuri televiziyo njye bireba hari umubyeyi bigeze kwereka afite umwana udapfa ntanakire Imana ikagukora igitangaza ikaguha umwana ufite ingingo nzima waratanze amafaranga kwa muganga warirutse kwa Nyirankwaya ukajya kwa korode buri muganga wose utaramugezeho murabize amafaranga mutanga buri munsi kuruma ipanga ku murongo iyo mugiye kubona umuganga ubyaza murabize abamama bakubata umuganga runaka ukabagiyeyo ubuzima ni hatari nabwiye abantu ndabwo ubwira umuntu ngo yigire kuba umuganga w'abagabo nta muntu wabona abagabo ntibajya barwara twebwe ntuzatubona turwara inzara gusa ntabwo kurwara n'ibindi ariko iyo waye umuganga w'abana n'abadamu najya kugwiza ukuri amafaranga ureba ariko abagabo ndakubwiye maze umwaka ngira ngo nanyo kinini ngira muri covid ibyo kurwara simbizi Imana ni nyirinda ndayishimira ariko abadamu kenshi uzumva umugongo imitsi umutwe umusatsi ijisho kandi ntiwabarenganya urebye ubuzima bagiye banyuramo kuva mu myaka 13 murayizi navuze mwese haguma abadamu bashyibesha bakubera abadamu rero gasanga umugabo yagize umutware ashaka gutera amazi yo kujya koga umudamu umugongo warashize aheka inda n'abana mwabagabo mube hasi mufasha abadamu banyu habwiye abantu baranganda bo ni madamu wanjye naza kumuvunisha iyo dufite abashyize mu rugo ijya guhaha kandi madamu arabizi ko nkunda guhaha cyane nakunda guteka kandi ngiye guhaha naho umenda niba ucuruza tukazahura ukavuga 5 uzakubwira 500 abantu barangura cyane kandi ngiye nkunda guhaha hari akaguri na mbogo kubera mukavuga ijya n'ubwo numva nduhutse fasha umudamu wanjye sishaka kujya gavuniki fasha abadamu banyu mwabaga mumve hasi byo kwicara hasi mu buryo bigere ku meza ngo hanurye urebe televiziyo wongere wicara hangaha n'umuvumo bahasi ufasha umudamu wawe niyaje gushima Imana uzabona kenshi umudamu wawe uzana akana umugabo asigaye ku ntebe urasigara ku ntebe ukuri iki umudamu ni yabyara mufashe nabwiye hagamba buhamye nabwo twabyara imyanya y'icumi icyo gihe abantu baraduhembye muri gihe abantu bagihemba bahemba baby boy agakarita baby girl hari ikintu n'indabo kaya barazidi cyane mama mu gihe cyacu twebwe nidozazaga dukurikirana na moruke ibyo bikopo bindi twase ndangije ngira bakiswi murabizi maze imyaka 10 ntegereje umwana muzambona ngiye kukirira nanjye akana kakajya madamu hari yatasinziraga kubera icyo munda ugasanga umugabo ari mutse mu cyuma ngo nuko bare kurira hagana n'abakuririmbira iyo ndirimbo buri ngo mu cyuma ujya hehe nanjye kubwira ibintu uzagara abana nzabivuga nje kugira abashakanye mbwira madamu sasa ndiryama akana nanjye ndakararana kujya ngo byibura usinzira akana gafata akashyira kunda kugira ngo ndebe ko byibura gasinzira agatotse karamfata saa 8 za nijoro akana kataraga imigeri gafuwagana ngiye kuvana bakakubisa mu gitanda ngo ya madamu naboneka ko madamu namubonye amari bose agasinziriye ndagafata nakandi bagashyira kunda ahita gasinzira ariko kina akazi kadahemba hari teremusi y'imirongo nari kugira ngo ngiye madamu ntubasha kundira mu mibare kare kujo twese nawe bore kujo twese niba ari bakora isuku nawe urafata bakora isuku bakunda na cyane abo urikene bagikunda umudamu ko muri ko batigenza batekera isombe ya Kongo wowe ngara tigenza yabatekera kago agatukunda kamenyereye umwe watigeza yabatekera icyayi kiza cyane do kirimo ibirungo nganyira ubwiza ukuri fore buri mu gitondo bahagiraga saa 12 pasteur bakahagera nanjye abana hageze ku meza
nyuma madamu afite icye nanjye mfite icyanjye uzi kubyuma nta gahunda narabyibushye pastor imyenda agakumira kandi ayifite Yesu ashimwe cyane ushima Imana n'ikintu cyiza cyane dufite impamvu gushima Imana no ugaca muri byose Imana yagukoreye amafaranga yose atanze kwa muganga murayiza madamu ukaza imbere hangaha haleluya haleluya Imana ishimwe cyane ndashimira Imana ko yaneze kamwana muzima haleluya ngaho twese mu Imana tuzamura icyo cy'Uwiteka tukakizamura ngaho Imana ishimwe cyane ugarangiza ukicara hani turuzanye mu nzu y'Imana kandi ubicye amafaranga atanze mu mbabare sara ko fasa amafaranga yemba bwiza ukuri bitagenda kanini cyane soma muri Bibiliya ntabwo bazaga mu nzu y'Imana imbokoboko kandi ucyo ko Imana yakurinze cyonyine utegura ituro ry'ishimwe ko tugiye gushimira Imana mu by'Imana dukoreye yira shimira Imana ko yamaye diploma yaguhaye diploma amafaranga yakwanye ko atayimara gukora igitangaza kandi wameze ikigori yewe n'amafaranga afite ntabwo icyo afite gusa nayo umutima wawe n'itsima n'uwawe ko mwima guhaye umutima wanjye byose dikya hari cyo wazanye kuri sasa yo yavuze neza baravuga ngo mama nambaye gusasura mu nawe nisi atuwiteka nawe mpaye uteka w'ijana uteka ntabwo icyubahiro Dawudi arasanga n'abatuwiteka turagushimira ko tutaze kubaduha pastor nakiri twazanye yewe igihe cyose ntekereza Imana yambaye hari namba n'ikigori jewe cyarajyaga mbwiriza nambaye igikoti kirekire kidafite forme ipataro ku buryo n'abantu babiri bakinjiramo pastor kujya amasengesho utazugura ryiki nawe bweje buri kunajya amasengesho nenda kugwa ngiye gushyingura ngeze ahantu ngiye gushyingura ngo nimba n'imisara byose biravanze kuri wanyu mupagane murya karani wakabyara wigera muri Sprite angura Sprite hano yo kubona mbona amaso arareba nimba mbona abantu ntajya kwabara ubwenge buragaruka ugakera kuri ubwo buzima ngubwo busigaze ngo karika ikombe kikawa madamu ngo ndashaka jiki rakaje imembe cyangwa inanasi ko yasi shaka inanasi shaka imembe fanta abantu banga fanta nujye ngo kujuta byaciyemo yewe sinzi sukari nyinshi ye madamu dushakana yajyaga cyane sukari mu ngo akumushyuma mu mutima reka buri kire kikaba ukwezi we aza ku misukari wabo baboga amatasi zajya cyane ibiko bitaka agayashyira ikiko bajyamara mu gicucu kugira ngo kibaga muri abakobwa umugabo ntazi ko sukari mara kwezi iyo muri cyo cyo none ubu isukari sinyishyira mu pasta zigamo na sukari byaciyemo wari guzoda cyane murango nagamatwi muracyankunze nimwananye gazagera kandi pasta zantumira zagaruka mujye mwemera gushima Uwiteka Imana habuye gutanga mugasa nkaho bari na mwenda kujya ngo nicira mu fuka none ugasanga umuraza yomboka ukagira ngo hatanya nezero kandi kera babagabo murabizi gukira pagani sariko sarabyeyi ukamunezero kandi wishimye satani kubintu ariko Imana akora igitangaza kubana mu kabari no muri ibintu byose yakugire neza urumuntu rw'Imana none ukazutamo ugasa mu bintu by'Imana byose turabigera mu ubuzembe tujye tuba hasi dukorera Imana n'imbaraga zacu zose Yesu ashimwe cyane dushimira Imana bivuye mu mitima yacu kwibuka ibyo Imana yakoze Imana kugorera urugamba ukaba wicaye aho simbasha kwihangana rero niba utibye Imana ngo ndabwo sinzihangana nzakomeza kwikora itaka ryose ndarangije rero uracyankunze natashye ko narangije ko cyapase Imana amashimisha Yesu ni mwiza hari intambara kenshi ziba ziza mwari muzi ko intambara za 2022 Imana atajya kuzirwana turagera mu mwaka ndabwi impamvu mwese ntabwo mwari muzi ko 2020 mu kwezi kwa gatatu tuzawa turi muri kuva mu rugo naho bibizi ariko Imana yari ibizi niyo mpamvu yatumye tubaho tukajya hangaha so ngo n'izindi zose ziri imbere Imana irazizi kandi zaturwanire kadusenge Uwiteka Mana yacu ndagushimira ko Imana igira neza izina ryawe rikagwicyoye uzi imbaraga n'ubushobozi kandi ubwiza bwawe urayiteka byose ijambo ryawe ni rizima ntabwo rijya rihinduka n'umunsi n'umwe uko wabitumye bizasohoza byose senge itaniro ryose rishyize imbere y'amaboko yawe
niba uragaho uyu munsi ubona ukaba utarakizwa, ukaba utarakira Kristo kumwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ukaba ukeneye kwiyunga n'Imana, washyira ikiganza cyawe hejuru tukagusengera. Niba uhari ukeneye gukizwa, ukeneye kwakira Kristo kumwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, washyira ikiganza cyawe hejuru tukagusengera. Niba uhari hari ukeneye gukizwa, bari gutakurikira twese hano, reka twese duhagaze. Hari intambara unyuramo, hari ibikomeye unyuramo ubona ko bigoranye. Ijambo ry'Imana uyu munsi ryatubwiye ngo intambara si izawe, intambara n'iz'Uwiteka. Hagarara ushikame gusa, nibwo uri wari ikiganza cy'Uwiteka Imana. Uzamukira cyawe cyo gusengera.